Twagiye. Hey yo, some people, this is Derek again. We're going to Derek again. Nizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro kandi abatameze bye. Byaraza kubikora ko buri munsi nyine biranga cyangwa se ejo bigakunda. Abari danje nyine. So muso ndashaka kubabwira yuko abantu bo kuri Derek Family Show ntabwo derukana. Minsi myinshi tugutitira mvuye mu mazi kwidumbaguza. Nabiherukaga mwara tucyogera mu bishanga. None nsanze nanakibiza. Usanze ubyibuka uheruka woga muri Nyabarongo mwana. Meruka noga muri Nyabarongo none ubu ngubu nsanze nyibyibuka. Byatanje ariko ikintu nasanze ntazi. Dore umugore unuze asigaye yitamo n'uyu. Kelly Speech. Kelly Speech. Neza barayigwira yo. Kari umbas uramujyanye se uramujyanye maze kubona yuko reka mubwire mari sana nuzari de go iyi ni shiti yanjye nabyo kuzana ngo sheri wanjye buretse mukanyuraje ntago ari shiti bana baba bantu ni shiti zanjye mfite umugabo uwe mugabo mfite umugabo w'umudiya siporo Sidenyas. Akanyarwanda. Ako mwana gukora video hano biragoye mwana. Twagiye. Ese kota ngo vipi? Ngo umugore ariko ngo aragutaye ngo yaragiye mwana. Oruga. Baragenda bro. Ngo yaranunze. Azaza mbwira ukuntu yaranunze. Jewe ucyambira agomba kumenya ndi munyakazi ndako. Rero niwe akavuga ngo nunzwe n'umugore wahese. Sha umugore ununze azamanika gatoki avuga ngo nunze Derek. Yego. Nidusanga hari. Nzemera nge nta mugore ununze muri Kigali ndakora ku manwa n'umugoroba. Naza nkiyitaho nkakora buri kimwe cyose mu yanjye. Ibyaba ari abagore ngo nibahuruga mwana babona umuntu bamaze kubabyimbisha akajya ku makamera ngo mugabo n'imbwa arakabwako. Abakobwa bari muri Kigali bafite batunganyire boyfriend uteye nk'uko nene bangaye kuri. Barahari benshi. Oya. Barahari cyane. Uriya mwana ubonye se ubonye atagutunga mwana uri unyuze hano Sandra anunga anungisha iki amafaranga muhamagara ni Sandra anunga singagiye koga ntabwo bibaho nta mugore wanunga ngiye cyakoza wansapotinga ariko ntabwo wanunga kwanza nta n'umuntu uri kwisiba watunga ngo umutunge 100%. Kubera iki ushobora kumusapotinga birumvika nase wewe watunzwe nani nge nawe narihirinze kuva zamani uko se badahara bagutunga manika gatebe wicare mu rugure kubura abagore bagutunga baruzuye baguhereza amafaranga wiryame rwose wawe ariko ari inkuru ufite ngo ari iki ari inkuru ufite ngo umuntu uri kwamamariza ngo ntago ari ukwamamaza gusa Tony se Tony turi mu rukundo Mutoni mu rukundo niwe mugore wawe ubu ngubu nacyo kintu ndi gupfa na Kelly yakagenda Kelly Speech wamutwaye umugore oya sinamutwaye wamutwaye umugore ko twaba uretse ngubwire bro uretse nyine gatoya tuvugisha ukuri Kelly Speech wamutwaye umugore ukura umugore niwe twamubonanye bwa mbere yego banza wumve none nabishyira mu mucyo ibintu bya Kelly Speech Kelly Speech nta kintu kijyanye n'urukundo yego kigeze kibaho hagati ye na muto habaye hirarisa ntabwo nshaka kubyita ukuri oya habaye hirari ngo hagati uriya mugore ngo bari kuvuga yuko ari kubarya muri babiri Yesu Kristo man uriya mugore ari class ku rwego ruhambaye ntabwo bamubarira muri zo staff ni umukobwa witeje imbere ubu uhugijwe n'akazi ke n'ubu ntabwo ari mu Rwanda yagiye kurangura ari mu bihugu byo hanze ngo shop ye ni wisigaranye wowe uri kwicunga oya ngiye cyo nshinzwe ni marketing abantu bashaka kwambarira muri Mutoni Fashion ni ngiye ubayobora aho bagomba kujya ni ukuvuga ngo icyo numvise cyo sheri wawe yaguhaye akazi mu iduka rye yamaye akazi mu iduka rye mu rwego rwo gucunga imitungo apana mu rwego rwo kwanga rya jambo mukunda kuvuga ngo Derek atunzwe n'abagore nge namwatsa akazi si byose ejo mutazabona nimereye neza ngo Derek ngo yahawe amafaranga no kuvuga ngo ubu ntugikunda umukobwa udafite ikintu oya kirazira umukobwa ufite uzi gukora
nyine bifatika ntabwo mba mvuze ngo mukundiye ngo ibyo akora cyangwa amafaranga ko nanjye yanjye ndayafite kandi nawe arabizi ntabwo nta n'umugore njye ndahamagara bamubwire ngo gira gutya nkorera iki nyine ntunga biranze ushobora kukwaka sapoti nk'uko nawe wamamagara ati mbuze iki ariko ntabwo nakubwira ngo ntunga umwaka ukwezi ntabwo bishoboka ubuse nakubwira ati cara mu rugo ngutunge ntabwo bibaho niyo yaba agiye kumpa iki nta mugore ushobora kunyicaza mu nzu ngo ngicara ngo utunge bibaho se ariko nabonye mwana wo muri etaje ya dande dore ubu ngubu niwe ugiye kujya etaje ngayo mbere ibintu utagiye kuza etaje mari tujyayo tugiye kumusura biraho simba ndi kumwe na Kelisa ese ntabwo muzabana nye bakubwiye ngo ngwino tubane wajyayo oya ngiye ntabwo agomba kubimbwira ninjye ugomba kubimubwira vayo tubane ngomba gutera ivi ese wowe oresika nkubaza azava muri yanzu imeze kuri aze mu nzu y'icyumba na cyangwa icyumba na saro se ngiye bakubwiye ko nabuze amafaranga yo gukodesha inzu nini nk'iriya uko tuzi ko utanze imana nk'iriya ya aparitema mama nzakora aparitema nziza bro irenze iriya bamo cyane binarenze cyane ahubwo reka tuzakureba ariho oya for sure ni ibintu birenze ngewe ninjya kuvuga ngo ngiye gutera ivi nzaba namaze kwitegura ikindi muri iyi minsi ngiye gukorana n'amakampani itari no kunsinyisha ngo nyamamaze ifite ibibazo ni ukuvuga ngo Chris Pitch uriya mugore ntabwo bigeze bakundana ntabwo bakundanye ni nayo mpamvu ko ntabwo nagambanira umuvandimwe ngo ngiye gukundana n'umukunzi ka twirirwana amakuru turi kumwe hano amakuru mfite ngo uriya afite umwana mwiza umurenze mwiza cyane muto ntabwo mbizi babarira ayo makuru mbabarira oya ariko icyo nzi ni uko nyine afite umwana mwiza pe afite umwana mwiza kandi aba ari umugisha iyo ubyawe ukabyara umwana mwiza ariko aracyari umunyeshuri ni umunyeshuri aba ahugiye mu masomo nyine nawe arashaka umwana we aziteza imbere kuko mama we nyine yakuriye mu buzima butari bwiza nyine bwo kwihiringa nawe urabyumva umubyeyi wakuze gutyo aba agomba guhereza umwana wiwe ubufasha mu myigire nyine kugira ngo aziteze imbere naho ibyawe rugabyo byararangiye twashizeho umuco ko ngewe nako umuco ko n'ubundi warugano yambwiye ko atakwifuza mu buzima bwe oya aranyifuza ejo bundi twari turi kuri live yanambwiye ngo yagiye araboro yagiye ambwiye naza azaza dukorana ikiganiro natanga ukuri ahubwo afite flight yo kujya hanze sinzi mu diaspora ngo bagiye gukora mariage mu bihugu byo hanze ariko abagore bari ese amakuru yakuraye kandi mutabana urugase bigaragara yuko ukimugendaho ariko ni ibintu bisanzwe iyo ukundana n'umuntu mugatandukana uramuneka nawe reka nkubwiye ngewe iyo kizeho stati urwo ari we wa mbere uyireba ese wazamuborotse ntabwo byakunda wazamuborotse ntabwo byashoboka kubera iki se ntabwo byashoboka wajya utamuborokanye ugutegereje kureba ko yanakuvuga reka hari igihe akora akaganira akaba nayemo nanjye nkabona uko musubiza ariko twarahamagaranye tuvuga ko ibyo dore ni wowe mutangiye oya ni wowe mutangiye wamamagaye mu biganiro byawe tuvuga ibintu dusubira ibindi iki kiganiro ni icyawe kirajya kuri channel yawe ngese ndamutangiye ndamuvuze uri kumuvugaho kandi mwarabuze ntabwo muzajya kuvugana ntabwo nshaka no kumuvuga dore usigaye uza kuri Grit Hotel wenyine warazanaga na Oruga bigaragara n'uyu mugore muri gukundana ntago akwitayeho uri gusohoka umwe wangu sinakubwiye ngo ari hanze yagiye kurangura mane umutana wayibereye muri business ariko iyo ahari turakata kuki mutajyanye ariko kujyayo ndizigiza nyine waravuze ngo ntago wane ariko ntabwo byari fresh nyine guhita ujyana n'umuntu gutyo gusa umuntu agomba kubanza gupanga n'amafaranga ari biki kandi simba nshaka gukonsa mu bantu ngewe imishinga ufitiye uriya mugore mushyashya niyi mugiye gukora ubukwe cyane gukundana nka biriya byahuruga mukabana nk'abandi bose nyine twumva ngo murabana ceceka kera araje ariko se bwari bizarangira iriya byana mwana ariko mwana ngo ubonye amabuno uragenda mwana ubonye amabuno uragenda mwana ariko uriya mugore ashaka ko yaragukomye ku kintu kijyanye n'ikibuno ahubwo hari abantu batumenyerije abandi bantu oya nimwe mwabimenyereje hari ibisore byatumenyereje abandi bantu mwana mwe mwabimenyereje mbese naje akanywera fanta mwana uzirinde kuza muri media ngo ushake gufata hiti ngo uhure n'abantu barenze nta kintu ukora ninde ushatse kuvuga umva nkubwire sibyo komeza twumva wanagenda umva nahageze nugira imana yego ukagira imana ukagendana n'abantu bazima bafite ikintu abantu babaziho yego bakemera bakanakubahisha bakakwita akazina runaka tuve nk'urugero nka Rukotana buriya mwise akazina ngo manager ngendi manager ngewe ni urugero wubaye
tugira ngo tukubahishe kuko tubona nta kintu kuri bana umugezi nta kintu nta kintu akora mugashake gereka nkubwire man je uriya muntu mwafashe uretse nuze gukata kino kiganiro je uriya muntu acakuza uretse gato ntabyo nugikata nagiye gukora icyanjye nene naravuze ko nzamuvuga yombe ntago tuvuze izina mwera man sinzi arashaka kungambanira man ndacunga Derek oya man ako si ibintu bya bifu nakanzana ibintu uri yazwi nande man ariko nakubera isinici muri ubu buzima sibyo yagukoreye iki cyese turaba hasi yagukoreye iki indese ngewe uwo muntu ushaka kuvuga nje ntago mvuze amazina oya ahubwo nunamuvuga uramuha hit man hari abantu tuba turi kumwe nabo tukabahereza icyubahiro noneho bakafata icyubahiro bajya kubwira abantu ngo baradutunze kandi twebwe tuzi ko twihinga kugira ngo tubeho none se reka nkubaze kuvuze akantu ka manager kanzi ko twaba dufite manager umwe manager wanyu akora iki ubundi yarabahemba akora iki hari umanager waba ufite yakwishyuriye inzu yaragutunze biza uri imbere y'abanyarwanda yaragutunze yakwishyura inzu agwa amafaranga ikibazo cye cya Derek bino binarabikata iyo turi kuri abanyarwanda ngo dufite ibibazo habaye hari uwo manager ibibazo abanyarwanda badufasha kugira ngo tubisurvivinge uwo yabisurvivinga none se gutuburara kandi uvuga ngo ufite manager se w'igipupa baho wahese umuntu abaho ega ntuzahereza umuntu izina ngo abantu bamwubahe ashaka noneho kurifata nkaho warihaye nde mva nkubwire nk'urugero warihaye mukasa wijya kunyura ku ruhande warihaye mukasa niba tuvuze umuntu ngo tumwise manager sibyo tukwise izina ridawanye n'izina rikurusha ubushobozi manager ikintu amaze manager ni umuntu ukwitaho kuva ku kirenge kugera hejuru ku mutwe wawe niwaburara niwabwirirwa niwabura umwambaro nibagusohora mu nzu nta kibazo cy'ugomba kugira gituma umuntu avuga ngo iki management ukumva ni gute umuntu aba manager kandi manager avuga ko yabibakoreye wowe managers agenda avuga ngo yarabatunze ngo abashyura n'amazu ibintu murimo ntabwo ari byiza oya ugisha kudusasa inzobe uko abantu bavugira mu matama makirwa babwira aba diaspora ngo batunze abantu badatunze abantu twabaka dutanga urugero ku bantu muri ubu buzima nubwo umuntu yaba nuzabe ingoma amashyi cyane n'abantu sibyo mana abantu baraduhinduka n'imibaba abantu bagomba kumenyeka abantu baduhinduka sibyo ikintu kibabaje nta kindi ukubana n'umuntu mu buzima mwana usko yihiringa ejo kumuntu barakubwira ngo umuntu yaragutunze mwana noneho ngo ariko ngo nimero ngo yafataga telefone yanyu agakuramo amanimero bakanga kandikira abantu banyu ngo bano bantu ngo niki ni reka kese tuzayisibireho nyine reka kese tuzajyeho nyine Derek ashaka kuvuga gutyo ko Derek ni umuntu ukunda kuba yituje nakunda gupfa kwivugira ibintu ariko ababariramo indani ndamuzi ariko nyine ntabwo cyapfa kuvuga ariko nyine ikintu Derek nawe ahamanya n'umutima n'arabizi abazi neza ikintu namukuri kitari sawa nubana n'umuntu nubwo waba bimeze gute na gute sibyo ukabuze neza ko umuntu akora ngo yihiringe ntuzasima ngo ujye kubwira abantu mani ngo umuntu ngi wamugaburiraga kandi utaramugaburiraga mwana sibyo ngo umuntu arakoze kandi umenya n'inzu y'ahana bamwa ubakwaje ahantu umuntu aba wishyira ahamubwira ahantu twahaje se uwo mu manager ari hehe ari hehe ko turi koga ari hehe mwana kandi yagutwaye umugore mwana mwiza twishimira abantu dufite batuye hanze ba diaspora badukurikira bajye bagira bagatekereza ku mutima wabo bakagira ibyo badukorera ahubwo bari abadufasha baba hanze nibo twakwita aba manager nk'abano ni ibipupe si umanager utagwa na bibiri byo kurya ni manager ariko mujye mushyira mu gaciro wese arabifite aragwa adafite ariko wabonye uretse gato wabonye ikimasa kivaho amata we Derek tuzicare agace twicara tuvuge ngo abadiaspora baranze bajye badusupport umunsi wundi ariko ni manager nabo na manager nabo twebwe reka tuve muri ibyo twigire ku bantu baba hanze aho badukunda bakurikirana ibintu bya Derek bya Kelly nimwe ba manager dufite kuri iyo mwikoze mugakubita akanyenyeri ariko mwana twicaranye n'umukobwa mwiza hano mwana nubwo yanze kutuvugisha mwana sister Biterat reba hano umusuhuza ameze neza sister ndamuzi nubwo nazi ngo ni hehe ariko nyine ndabona hari muzi mwana mu abyina mwana ati n'ubwa mbere tubonanye nagari ubwa mbere ase bise mushaka gutetera mu kiganiro ikibazo Derek wakoze mari ibintu byose upfuriramo mwana bise no mwana Derek bari ikiganiro kimeze neza gayi amwana ariseriye mwana avuye ku mukobwa wiza abaye shu ariko ibiryo byageze ku meza yes abitugerejeho sha
reka tujye kurya ngo manager ngo soza mani ikiganiro dore iminota 15 niyo ukoze ntabwo ndi bwongere gukora ibiraba birangiye soza ikiganiro intego wari ufite iki kiganiro kwari kwereka abantu ko waje ku mazi kandi wizanye oya nane ngugesa amazi nizanye ngiye amafaranga afite ko yanjyana ku mazi ariko mwana urikumva ari akantu ka manager mwana tugasimbutse mwana oya va kuri manager ubundi reka mbabwize ukuri manager bari igifu cyawe abari igifu cyawe kuko ni icyo usonza kikagonga abandi bose ni ibipupe abandi bose manager subundi reka management man mujye mutandukanye ijambo manager ni umuntu uguhereza contract iriho cash ugomba guhabwa direct umuntu ushobora kubura umufungo sibyo ureberera ibikorwa byawe kwanza ureberera inyungu zawe kandi ibikorwa inyungu zawe ubwo rabo dufite mu Rwanda n'abasikama rero izo speech zigomba kuntunga akabaza aho bigomba kungukira dufite muyoboke abandi bose ni ibipupe ubundi muyoboke urugero rwiza rwa management mu Rwanda naho abandi bose nabo bagenda banze bimanaginga ari managinga mu biki